Ariko ko ufashe telefone y'abandi nabi, bite? Wowe uya filime, nawe filime yo ni kangahe? Ni kane, ni kabiri? Uri kureba inkweto? Ha! Njyewe man, ndi umuzayirwa, uwo bita ngumba kubate na tutuze na kate nangaye bisoro. Wayibonye? Maze usibe uyu nguyu yakoze kugusharinga, utaza kunyicira brand wowe. Hanyuma tujye kwakira Zinzi. Iyo ibyo biryo ubikuye hehe? Wow, mwabibonye? Abandi bana do we, wabibonye? Abandi bari kurya, wowe urahaze. Leandre, urashonje? Nabonye wanarasezeye utuzi twose, ngo usigaye uri manager. Oh no, uravuga ntiwibashije. Reka tujya tubwizanya ukuri rimwe na rimwe mu buzima. Byibuze ariko njyewe Junior Giti, mujya mugenda begere abigisha ukuntu bamanaginga. Wagira ngo Chris yize, ariko ni umwana, ni mukuru, ni kuko video za Chris yize hari ukuntu umwana arira nuza abantu bafite dekoderi rezo zabuze, wamwereka indirimbo za Chris yize ukabona arazirebye, niba zirimo katuni, ukabona umwana kwa kundi yigira gutya, no ewa ewa ewa, nta kantu nta katuni muri kumvamo. Mwebwe mwize nabisha, abana b'ubu basigaye bashyiramo uturirimbo kugira ngo barye, ngo baby shark tu, tu, ru, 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 baby shark. Twebwe bacanaga radiyo ugiye kurya ngo ntunkoreshe penalite, oya mama ntahanwa. We, none abana bari muri baby shark tu, tu, tu. Mucanira abana radiyo barya ngo kira do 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 ra, kira do. Wowe ugabo, ibi ni ibiki? Mwazumvishe wakwitonze ukaramba we. Ladies and gentlemen, put your hands together for Admin Seka, ambasaderi wa Gicumbi. Ujya ubona ukuntu abanyarwenya nta bwenge bagira. Papa wanjye nanjye yari umunyarwenya. Arya muzehe wanjye mumukomere amashyi. Kandi ubushize nababwiye ko yapfuye. Man, uyu munsi Gen-Z yujuje umwaka ikora, mu bihe amashyi. Ndi na admin wayo. Muri uyu mwaka nibwo narwaye malariya bwa mbere. Mpamagara mama, ndavuga ngo narwaye malariya, ahita ambwira ngo ubwo ni ibintu bya komedi wirwamo. Njyewe narabirebye, ibintu bitera malariya ndabizi. Naribajije, abakomedi dukorana ni imibu cyangwa show zacu zibera mu gihuru? Junior. Muri uyu mwaka ni nabwo namenyanye na Junior, mumuhe amashyi, ni inshuti yanjye. Aga ikintu kintangaza, mujya muri agasobanuye, umusobanuzi bita Junior asobanura neza kurusha Siniya. Austin nawe waje. Austin mise nibuka umunsi namusanze ngo ari kumwe na Chita, ngo bashaka gusasa inzobe, nimba ari kumwe. Mumeze neza se? Papa wanjye ni pasiteri, mumukomere amashyi. Oya, uwapfuye ni muzehe, ariko se nawe muramwishaka kanya. Papa wanjye atari umupasiteri, yari umunyerondo. Mu rugo yigeze kuvuga ikibazo, mama agiye kubyara umwana wa nyuma dufite, duhamagara papa, byari saa 4 z'ijoro, aritaba, ahita abwira mama ngo: "Murankanguye." Uwo muntu ni umunyerondo, ni umunyezamu, ajya nsetsa ataraba umunyerondo. Ya story y'ukuntu yigeze kujya mu gisirikare. Undi uyu mwaka nibwo bwa mbere naganiriye na papa, man, tukamarana igihe kinini, sinabibabwiye? Ah, eh? Ni ubwa mbere naganiriye na papa, akajya ncira imigani nyine ko nta muryango ngo ujye ubura ikigoryi, ngo iyo urebye mukakibura aba ari wowe, ariko njyewe nta na kimwe ndabona. Sinabwiye ikibazo aho kiri se? Papa w'iwacu yavutse ari umwe iwabo na ay, we, iwa. Man, muzabikate. Okay, papa yambwiye ukuntu yagiye mu gisirikare, nako ntabwo ari igisirikare, nimba we bacyita ngo iki? Oya, irondo ry'umwuga. Hari abantu barwana barwanisha imbunda zo mu biti. Kirama, kirama, kutajya use uri kumva ibi bintu bidasekeje? Are you serious? Ndi sérieux nyine, wese uri kumva. Papa wanjye yagiye, nimba babyita iki, man, bariya batipe barwanisha imbunda ariko batagira igihugu na kimwe babamo, babita ngo iki? Eh? Eh? Abacancuro. Aha, inyeshyamba. Yego, papa yazi, oya, ntabwo yazi, yazigiyemo. Noneho barazi ko ngagiye mu gisirikare cy'u Rwanda. Bari abantu batatu, yari kumwe na marume wanjye, ari kumwe n'undi mugabo bavindimwe. Bageramo, uwa mbere baramubaza bajye, eh? Oya, ayo se, man, ibintu ntabwo turi sérieux, man. Noneho reka mbereke ibintu ngiye kubabwira, ngiye kubabeshya. Okay, baragiye, uwa mbere baramubaza, babazaga nyine ikikuzanye nyine ikintu uri kumva hari ahantu ukura motivation kugira ngo ujye muri icyo kintu. Uwa mbere baramuzana ngo: "Ese bimeze bite?" Azi ko nyine agiye mu gisirikare cy'u Rwanda. Ngo: "Njye," ngo, "nakuze nkunda gukinira APR," ngo, "numva nazaba umukinnyi wayo." Okay, fine, wavaho. Uwa kabiri baramubaza, avuga ngo yakuze ngo akunda kurashisha imbunda. Bamubaza aho yayikuye rero. Ariko mwibuke ko ndi kubabeshya. Papa rero niwe basorejeho. Muribuke igisirikare yaregeyemo, baramubajije ngo: "Uje kwenda iki?" Ngo: "Nje gufatanya na leta guhashya umwanzi." Murakoze cyane, nitwa Admin. Ukinga hongera inyana ubwa.